mukuru uyu wa kane Diane Shima Rwigara yatanze kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igihugu avuga ko yakiriwe bitandukanye no mu mwaka 2017 aho yahuye n'ibibazo bikomeye ndetse n'abari bamushyigikiye bikabageraho reka byinshi kuri inkuru tubibaze Remy Ngabonziza Ni kuri uyu wa kane nibwo tariki 30 Gicurasi Diane Rwigara wigeze gushaka kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017 yongeye kugeza ubusabe bwe kuri perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora Oda Gasinzigwa akimara gutanga ubusabe bwe akaba yagize icyo atangaza Mfite ikizere ko kandidatire yanjye bazayemera ashobora kwiyamamaza kandi umuntu ko kwiyamamaza bikazagenda neza ubushize nene natanze abantu bari basabaga abantu 600 ntanga double abarenze double donc abarenze igihumbi 200 natanze benshi bashoboka ariko ndizera ko uyu mwaka hazagaragara itandukaniro kandidatire yanjye bakayemera programme politique yanjye iribanda kugira umunyarwanda wihagije mu biribwa ufite aho ataha ushobora kohereza abana ku ishuri nta guhangayika kwinshi umutekano w'igifu n'imibereho mbere y'ibibindi byose yaba ari undi muntu uringaniye cyangwa uri hejuru hari ikibazo cyo cy'imbogamizi ku bantu bashaka kwikorera cyane cyane ugasanga nk'abanyamahanga baza gukora mu gihugu cyacu baraborohereza kurusha abanyarwanda icyo ni ikibazo ubundi abanyarwanda bagombye kugira priority donc numva ko imbaraga bashyira mu korohereza abanyamahanga arizo bagombye gushyira mu korohereza abene gihugu b'abanyarwanda ngo bakore mu bwisanzure akomeza asobanura ko ubwo yashakaga kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017 yahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye we n'abari bamushyigikiye ngo bibakomereye ngereranyije na 2017 nshakisha imikono ukuntu byatugoye byari ibintu bigoye cyane ariko uyu mwaka nabonye ko nasanze ubuyobozi butarigeze gushyiramo inzitizi nyinshi yego nta bibazo byaburaga ariko ugereranyije na 2017 hari itandukaniro rero ndizera ko tuzakomeza ku ubuyobozi buzatera iyindi ntambwe yo kureka opozisiyo igakora igihugu cyacu cyateje imbere abadamu abagore kandi ni byiza ariko ikibazo kiba iyo utari mu ishyaka rivuga rumwe n'ubutegetsi niho uburenganzira bwawe nk'umudamu tes droits sont bafoués tes droits sont violés ubwo mu kinyarwanda navuga yuko uburenganzira bwawe butubahirizwa ni mu gihe igikorwa cyo kwakira kandidatire z'abashaka kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu cyatangiye tariki 17 Gicurasi kikaba kiri gusozwa tariki 30 Gicurasi abamaze gutanga kandidatire zabo zo kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu barimo Paul Kagame watanzwe na FPR Inkotanyi ndetse na Dr Habineza Frank wa Green Party ndetse n'abandi bakandida bane bigenga arimo Manirareba Herman Habineza Thomas Barafinda Segikubo Fred na Hakizimana Inosa ndetse na Diane Rwigara wayitanze uyu munsi amatora y'umukuru w'igihugu mu Rwanda akaba ateganyijwe kuba tariki ya 15 Nyakanga Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Arakoze Remy Ngabonziza tukiri kuri ingingo kandi kuri wa kane Mpayimana Philippe uyu wahatanye mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka 2017 ntatsinde kuri ubu yongeye gushyikiriza komisiyo y'igihugu y'amatora kandidatire yo kugira ngo azongere kugerageza amahirwe kuri uwo mwanya mu matora ateganyijwe muri Nyakanga 2024 Uyu Mpayimana asanzwe ari umukozi wa leta muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu ari impuguke ishinzwe uruhare rw'abaturage mu kwishakamo ibisubizo akaba ari umwanya yagiyeho mu gushyingo 2021 mu matora aheruka yiyamamaje nk'umukandida wigenga hagira amajwi 0.73% nyuma yo gutsindwa yashatse no kwinjira mu nteko ishinga amategeko mu mwaka 2018 ariko nabwo ntiyahirwa n'urugendo
amakuru twateguye katuyakomeze mu ntara y'Amajyaruguru aho hari abaturage batanze amasambu yabo ahubatswe umudugudu w'icyitegererezo wa Nyundo uyiherereye mu murenge wa Mugunga mu karere ka Gakenye kuri bavuga ko bamaze imyaka 8 basiragira ku ngurane z'imitungo yabo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Gaston Irembere. Na abaturage bagera kuri 13 bavuga ko amasambu yabo yafashwe maze yubakwa mu mudugudu w'icyitegererezo wa Nyundo mu kagari ka Rutenderi umurenge wa Mugunga wa karere ka Gakenke, ariko ngo aba baturage nta ngurane bigeze bahabwa haba ku masambu yabo yubatswe mu mudugudu ndetse no ku mitungo itandukanye yangijwe yari yarimo. Ikibazo cyacu uko kimeze, baje bubaka imidugudu hano turabemerera, batwemerera ko badomba kuduha ibidushimishije kumucikwa ku gaciro k'imyaka yacu. Imyaka baraje baratema ubu natema insina 1662 nta gaciro bampaye imyaka yanjye. Insenda nari mfite jardin y'ibinyomoro hafi 30 n'amapapayi nta gaciro, kandi mu isambu yanjye nubakiye abantu babiri bavuye mu manegeka kaba mfite n'imfubyi bubatse mu isambu yazo ntibaza agaciro mu byabo. Ubu zirambaza ngo ko tumaze kuba abasore tuzajashye. Uzi ko isambu y'umuntu igitunze umuntu imyaka 99 umuntu aba afitemo agaciro kabyo, bakaza bakutema insina 100 zigomba gutunga urubyaro rwawe ntibaziha agaciro. Baraje bataduteguye, ntibari banatubwiye ngo twitegure. Mbese ubwo bazanye ibipimo baza gupima, nari mfite urutoki ahangaha, urutoki bari bifite umuhoro baratema imyano, abafite inka bararuza barijana bajya kwihenga. Nari maze no kuhuza igipangu maze kuhatanga amafaranga 300 nubakira ingurube nari mfite yari yarabyaye, nari zigurishije cyamunara kwari nko kuzita bari kumfunda. Nibyo twaragutse turagenda nta kindi kintu baduhaye. Ntangurane ibyo bimuhize muhabwa mu izina ry'Imana ishobora byose, ntanguranwa baduhaye y'umutungo w'umuntu y'umutungo wa buri muntu. Hano urutoki rwari ruhari se hararutemye barubaka. Aba baturage baravuga ko mu myaka igera ku 8 ishize basiragira iki kibazo batahwemye kukigeza ku nzego nkuru z'ubuyobozi zitandukanye zagiye zisimburana aho zagiye zisaba akarere ka Gakenke gukemura iki kibazo, ariko ngo kugeza ubu ntikirakemuka kuko ng'abayobozi batandukanye baka karere bagiye basimburana bagasiga ntacyo bagikozeho. Natanze iyo kibazo ntanze ikibazo bati turagikemura ejo, tuzagikemura ejo kugira ku itariki bigeraho mfata impapuro ungira urugendo nje kubitekereza umuvunyi mukuru. Niba mfite impapuro banyoherereje zigomba kumpesha kuduhesha ibyacu, babategeka iminsi 30 bitera ingirente aza nk'uko muje nahabwa icyo kibazo nkimugezaho anyaka impapuro ndazimuha. Meya, visi meya na gitifu witwaga ndababonye ubu yagiye muri Canada, natanga ikibazo ngo uburega n'uburegera uzarega he mu tegeko nshinga, haraho byanditse nk'abayobozi mu kontoli mu tegeko nshinga haraho byanditse. Madame Mukanda Isenga Vestine uyobora akarere ka Gakenke yavuze ko iki kibazo agiye kugikurikirana kugira ngo amenye imiterere yacyo hanyuma gihabwe umurongo. Iki kibazo ntabwo nari ngifite, ariko nzi nagikurikirana bisimba. Umuntu yakurikirana akongera akareba nimba ariko assessment twari twayikoze ni twebwe dusigaje kugira icyo tubikoraho ngo turangize. Ntabwo umuturage ashobora kurengana kandi nibo tureberera, kandi no kubashimisha rega biri mu nshingano. Nanjye nareba kuko ntabwo mukuru nari nyafite. Mu nyandiko BTN TV ifitiye kopi igaragaza ko mu mwaka wa 2018 urwego rw'umuvunyi rwandikiye ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke rubusaba gukurikirana no gukemura ikibazo cy'abo baturage kugira ngo gihabwe umurongo, ariko aba baturage baravuga ko kugeza ubu nta cyakozwe aho basaba inzego zose z'ubuyobozi gukurikirana iki kibazo cyabo kugira ngo bave mu gihirahiro, dore ko ubwabo bahamya ko bahuye n'akarengane gakomeye. Rwose nk'aya magambo ndi kuvuga ntashikirizanya kuba perezida wa repubulika nakwemera, wenda akangenda icyo, ariko turarengana abaturage. Icyifuzo twatanga wenda natwe niko bari ukuntu batugenze ukuntu duhagaze n'ukuntu tumerewe, nakarengane nakarengane rwose. Gaston Irembere, BTN TV.